Hello everybody, welcome to English Fluency Center. Muraho neza mwese, tubahaye ikaze kuri English Fluency Center. Tugeze kuri wa mwanya wo kubigisha interuro zagufasha kuvuga. This is the best opportunity for you to learn English basic phrases, section 2. We are almost at the end of this topic. Now let's get started. I wish I could plus verb. Ubusanzwe I wish bivuga ngo ndifuza. Ariko iyo tuvuze ngo I wish tukongeraho icyo bita past cyangwa imitagihe, urimo kwicuza ikintu kidashoboka. Ubu rero iyi nteruro ivuze ngo I wish I could irasobanura ngo iyaba nabashaga. Ubwo biba bivuze ko utabasha. Icyo kintu utabasha tucyongera inyuma kikaba ari verb. Mu magambo y'Icyongereza barasobanura ngo you are expressing a desire to do something. Ubu uri kuvuga icyifuzo ko wifuza gukora ikintu. Here are some examples. I wish I could sing better. Iyaba nabashaga kuririmba neza kurutaho. I wish I could settle the argument. Iyaba nabashaga gushyiraho ikiganiro mpaka. I wish I could sail around the world. Iyaba nabashaga gukora urugendo rw'ubwato nkazenguruka isi. I wish I could remain calm during all of this. Iyaba narashoboye guceceka mu gihe ibi byose byari bihari. I wish I could remember his name. Iyaba nabashaga kwibuka izina rye. I wish I could replace my old car with a new one. Iyaba nabashaga gusimbuza imodoka yanjye ishaje inshyashya. I wish I could play outside. Iyaba nashoboraga gukinira hanze. I wish I could go to the game with you. Iyaba nashoboraga kujya gukina ndi kumwe nawe. I wish I could write better. Iyaba nashoboraga kwandika neza cyane. I wish I could own my own business. Iyaba mfite ubucuruzi bwanjye bwite cyangwa se ibikorwa byanjye mpagarariye nigengaho. You should plus verb. Ubundi iri jambo you should gushize nabwiye yuko ari past ya shall. Rero iyo tubwiye umuntu ngo you should kongeraho verb cyangwa igikorwa, hano baratubwira ngo here you are suggesting an obligation or duty that needs to take place either now or in the near future. Urimo uravuga ikintu cy'itegeko cyangwa inshingano kigomba kubaho yaba ubungubu cyangwa se vuba. Ni ukuvuga ni inshingano y'umuntu uri kumubwira afite cyangwa se ni itegeko ko agomba gukora icyo kintu. Obligation bivuga itegeko. Here are some examples. Dore hano ingero. You should go to bed. Ugomba kujya kuryama. You should do your own homework before going outside. Ugomba gukora umukoro wawe mbere yo gusohoka. You should replace your headlights on your car. Ugomba gusimbuza amatara y'imbere ku modoka yawe. You should request a raise at work. Ugomba gusaba kuzamurwa ku kazi. You should stop smoking. Ugomba kurekeraho kunywa itabi. You should smile more. Ugomba kumwenyura kurushaho. You should slow down when driving in a neighborhood. Ugomba kugabanya umuvuduko igihe utwarira muri quartier cyangwa mu mudugudu w'abantu benshi. You should talk to him about it. Ugomba kubimubwira.
You should train your dog. Ugomba gutoza cyangwa kumenyereza imbwa yawe. You should trust what they say. Ugomba kwizera ibyo bavuga.